Oya. Fire. Oh. I'm Nick nigga. I'm Nick nigga. Oya Nesa, uragira uti ni ukumucumbishamo umuriro. Hano ndetse arabarabura papa. Ibyo ngibyo muvuga ngo byo kuba ibebi, mwakumva ari nacyo kintu kibi gihari, ariko mwana Guys, just uzi kugira mutapinge, ngo Oya, na kugira ngo Fred umuntu network, agutemo mutapinge nko muri n'abantu etaje bazi. cyangwa agutemo nk'umuzu cyangwa agutemo nko mu modoka. Ariko bro, nawe cyashyushyu uri kujya muri dushe kucyoza buri mwanya uvuga ati: "Sha ye baba we." Ni ugushaka ice, ni ugushaka ice wana wanyifite mu ishashi. Ukwikanyiza ku manywa, byagera nijoro ukiyoroshya. Ariko hari amavuta byoroshya, hari amavuta byoroshya. Ahubwo wenda agiye wazana hanyuma nkayakuzanira mwana. Ariko iyo wumvise umuntu iyo waririmbye Amavuta ngo byoroshya. wewe ga cyanyiriromba, iyo ndirimbo urayizi, cyanyiriromba, izi ibintu cyahaboneye gihuye n'umusomali, somali. Yari agakora. Ibaze noneho cyahuriye n'Umusudani. Yewe. Ni inyemoni. Uri baby wala, Umusudani akakwemeza, Umunigeria akagutamo, Umutanzania akagutamo. Ariko ngo nubwo waba uri ikiragi hariya ngo uravuga. Umuceri. N'ibisazi. Cyangwa warangiza ahubwo ukaba wakoresha wenda line ebyiri, ukajya ukoresha line two. Ehehe. Ni umunyerero uwo nguwo. No, uwo no, bawita no, umunyerero. no, no. Ibyo babyita Bushi. Bushi Bajye barabo Yo, yo. Ugiye kwitaba. Ujye ubaza Ndakumva bwire Nesa. gahunda yo kujya hariya ashaka kuri kiriya gisibanze, muhite mwumva ibibi byabyo. Ibintu by'igisengo ni insazi. Ibintu by'igise ni insazi ku buryo utakwifuza kuba ibebi. Guys, Igise ni ibisazi. Afadhali wabiniga ukajya mutapinge. wirirwa uhiga bro, eh? Sibyo? Ni ibyo wabiniga ukajya wirirwa utigita. None se ubundi igise kiryana gute man? Nayo jya turabura. Nk'igisebe. Igise sha. Igisebe cyo ndakizi Igise se wamenya Igisebe kiryana se gute ko kukubitaho kigukubita kigenda? Igisebe ko ushyiraho kayifuma bigahita Hari icy'umufunzo birangiriraho. cy'insazi kimwe bajombyemo ikara. Cy'umufunzo man. Igisebe cy'umufunzo. Kimwe cya nyuma. Igise ntago wagikumbura. Kandi Ibyo kandi wabibaza nzi umuniga ababyeyi. baguciye niko. Ngo uravuga kandi ngo aribo baguciye. Cyakoze sha maniga bushe baza fireman, igisebe cya danger cy'urwembe arakizi ukuntu kiba kimeze. Abahungu bigeze kujya bafata abantu bakabakoresha urwembe bora. Umutata kumuge umutatarasi. Mutatara walayi. Tatara ya danger. Icyo bacyita Ubaze sebeya. kuri Ni cya agence kindi cya Pub nyuma. ntabwo wowe Tubizi. ba maguru. Uzi griffe yacyo? Ntabwo Ni incurable, ntago igikira walayi. Aho kugira ngo igende iba nini bro, irakura nkawe murakurana. Ehehe. Ni cyandamutatamura. Ibyabereye kuri agence byo ni ibibazo. Ibyo byihorere. Ariko hari ahandi byari byegeranye yo. Habereye ibiki kuri agence? Ibyo wabibaza abantu bari kuri agence, njye ntabyo nzi, narabyumvishe nk'uku nawe ubyumvishe. Kuri agence hateye ubwoba noneho. By'insazi. Ibisazi, umuniga yaraje muri agence, sinzi niba iyo story bitwi ruyizi. Umuniga baramukubita urushyi, bamukubita urushyi ari kuri comptoir. Muniga arabihorera, icyo gihe turbo nibwo zari zicyaduka. Bro, Zikiza. Yashatse ahantu bazimiriza amatara. Bang. Yakubise turbo ku gikuta, duhita tuvuga ngo haba ni umunsi wo kubeshya. Agarukana cya kirahure cyo hejuru kimwe gifite aho bafata gusa. Nta muntu yanyuragaho. Arangije ahita anavamo, nta n'umuntu wamenye ahantu umuhungu yaciye. Ibintu biba hajimije rega biba bikomeye amagi. Nawe yarari mu bavuza induru ngo baratwishe, baratwishe, kandi umukaritasi umukanda nzugi atumereye na Niwe wari uri gutaka bijyanye n'ibyo Wari uri gutaka. kwirizwarizwa. Ariko sha agence sha kuri Agence ni ibisazi, agence. Iyo bavuze Agence aho ni agence, ibindi bintu. Fireman ahita aceceka, fire Ahita ahita aceceka. aceceka. Ahita aceceka. Fire utabwira Wa ko harimo Cyandenze. n'ibyo guceceka. Maguru maguru. Oya. Maguru. Baya batakubera. Babyihorera ibyo bintu, twigendera ahandi. Ibyo bintu babireke, tuganire. Cyandenze. Next, next. Hari akandi kabari kari ku ruhande rwa agence, hatajyaga habura show ya Sajenti na Makoni Koshwa, urahazi, na DJ B. Na DJ B nanone kandi. Uwa batatu, hari ahantu bari barakabye. Albatros sha. Uwo bita Lidiya ntiyahasibaga cikicika. Cyakora reka Namubonye mbabwize nijoro. ukuri, mwa bintu mwe. Wamubonye Umuntu wo muri nijoro. showbiz utazi Namubonye Lidiya nijoro. we. Kumwe na Pakaci. Amaji, umuntu utazi umuntu bita Lidiya n'umuntu utazi umuntu bita DJ Ama, sha ambabarire, yaragoswe. Abo bana. Uva sha. Ndumiwe. Iyo uvuze Lidiya mpita nawe wari uri mu bari muri gahunda Lidiya ni umugome. runaka. Oya, mbabariye, ntabyo nzi. Lidiya ni umugome, ni mubi cyane. Umuntu wese wamugeragaho yabaga ari umunsi mukuru wa fête anniversaire do. Ntabwo uzi no faya noza yarampamagaye ngo DJ mu Hama. kiganiro. Inde? Noza. Yambaraga bote y'umukara. Mikwangi yarampamagaye ngo ampe Ngahita akubwira ngo mvuye ikiganiro. South.